Ese waba ukunda comedy zanjye? None ikintu mbazaniye ni ibitangaza gusa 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 gusa. Ikintu musaba ni ikintu iki kimwe: ntukureho amaso yawe, unkurikirane live to live paka paka nkweretse ikintu uno munsi ngiye kukwereka. Reka nze mu kanya gato. Okay, noneho reka mbanze nambara icyo bita magic power, imbaraga zanjye za amaji, ntere agatebe nahawe n'abakurambere kanjye ahangaha. Kubakorera ni iki? Ngiye gufata uno mukandara uyu mureba, uno mukandara ukoze mu ruhu rw'inzoka, mufate nkugurutse. Ikintu mbasaba mwebwe ni ukwirebera, nta kindi. Reka mbanze mfate zimwe mu mbaraga mpabwa n'abakurambere banjye kugira ngo ibintu bize kunyorohera. Twagiye. Noneho ubu ngubu nshobora kurekura ukikubita hasi cyangwa se ukahita aka kanya. Bakorera iki? Reka noneho mbereke ko wahita ubura aka kanya. Igira ngo mwabyiboneye rero, ako sinyamba beshye bantu banjye, imbaraga nakoresheje si izanjye rwose, ntabwo ndubumaje pe, sinjya ngo mbabeshye. Imbaraga nakoresheje dore ni iz'akadodo, ntabwo ari izanjye, ahubwo ni akadodo nakoreshaga. Ciao, turi kumwe.